mwari wambuze rero kintu cyatumye nkomagaza nganye nakubwiye ngo njye kwinjiza mu gakino ubwo wambye ariko wabuze ubwenge bwo kundera ukumva abonye ubumbye ariko wabuze ubundera aha ngaha rero njye gukora ku kuntu abantu tuzatubarya amafaranga wese ubona kano gatambaro kari aha ngaha kagiye kubidukorera neza wowe mu bindi bimeze kubwira mu kanya abantu nibatangira kuza uri kumva neza none se akazi ko dutegura ku meza agasiki bwo bintu butangiye ni ibiki koko kagura ngahe ngaho ukora turebe niba biduha amafaranga tuceka wowe dutegereza abakiriya Pane gasikiri rwose mise kurugwa mpambara kabintware batinyira imyato nemera akorerwa mu gitabo cyabaga kabumwega wegamiye ingoma wone hotanye mutoni rutine rutigura batinyara tikura akaba umunyarwenya urusha abane muri iki gihugu pane cyagere mu nkubane gasikiri mukurikirane kuri gasikiri na umva rero mama duha umukire wa mbere arashe ibyo kuhora byo byibagirirwa kuri isate yacu yo gutangira ukumva agatambara ngiye kugasasanga uri kumva umuntu ngiye kuzajya nguhe ibiriti ugiye ndutoranya munyine useta sensa uhita ubona gacurama ngo ubone iki nyine urabona kagiye kuza reka tujye tubishyira bage nkoko akibi hene akibi ngurube none ugeze ku rwego rwo kujya wiba amafaranga twakize pe abwo we tuza hano turaba maramo akira ufasha aza yansubiza yo ngacyo sigara ndiza senke sa nyine nkoze shit ntari bisigara nzo senke sa none ho ugomba gukura mandi 2500 yo gushyira mu nozo fukagake bataza kutuvumba nyine we butuje baje mu bikenis Ayiwe mwana wa Imani dufashe irya none pe batatuvumbura we tuzi irya none se gusa iryesha ubundi ni iryo butayiza dufashe igitima mu kirandi hakura we ashe ariko n'ubundi abanyarwanda babivuze kuri muke ni ufite itungo rikakugoboka n'ubundi nange nakenye afite umujura ari wowe wowe sike
Ago utijana ngaho tunara azirani. Wagumva. Dushiramo distance, dushiramo metero. Tujye kongera gutangira. Mhm. Ubu yabitse nyina yo ngaho urayakura mu mufuka. Ndatitira. Narwaje ikimasi. Umva tugiye kuyakorera noneho. Ndabona haje nakakoka. Tuyakarya namabere tuyajyana. Oya waba millionaire shit wowe gusa nta kindi kintu usabwa. Soma gasi kikamubaza. Sugacuza n'ibibiri. Nu uitați să vă abonați la canal! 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 Nu uitați să vă abonați bashaka no kunyara ariko ubundi ndibutse sha mba niseguye buriya niyo ngiye no kuryama hago nya ndyama gutyo afite umwirinzi aho rero ukorera amafaranga ibindi bimbaza n'akibazo we twagiye aho uyibitse nyina bakiriya batagutinya kwa kufite icyo kintu cyakamufasha kera iki ubundi uyizara mu kazi kubera ngo gogwa ngiye no bukujije rwose kaje ngiye wapi ngiye ngo hate ngira abantu baducamo Tuza wewe. Washa kumenya kuza. Cece kari ko tuza. Tujya no mu mutubona mucyamo muti. Musore ndabizi umusore nkawo wampaye neza gutya nagwaje n'udafite n'amafaranga yo kuntu wakandagi inyanya z'abantu gatuzishyo hano mudamu ari gusheta amafaranga agiye kuba mu millionaire wuri aho ngaho uri kugenda ubunza ubujwiri gusa washeze nawe ukabona ukagira amahirwe yo gutsindira miliyoni wowe miliyoni mwebwe se mwakinye mwariya ya bariya yahe mwereke kadu ntumaze gushyira igiceri cy'ijana ugahita urya ibihumbi 10 eh ubura gukina nawe ukabona amafaranga ugakira wowe mureka guma mu bishijwe dore ngayo nariye ngiye guhita cyeta doni Arya wabuze amafaranga yo kuvura mutaka ko yakuri umukeno ari kumva akiri iki gikoti uzaje cyambara mugihe hari imvura ari kumva noneho nibi yabayo abizi ko wabuze ikintu cyo kujyana guhinga akiri uzaje ubyambara ngo buciye ubutashye mu rugo we ndaza nzaguhamagara hari ikindi kirakabutashye ariko menye ko n'amafaranga turi buyagabane twagabane ibiki umva gasiki amafaranga turamutse tutayagabane nahita kumvyaruka umva ndi wambyarutse umunsi wambyaruka cyane